maze kubura ababyeyi banjye babuze ndi muto imyaka icumi ko namuhemukiye nk'abantu namwiciye barumunabe nabonye abantu bapfa nabonye abicwa njyewe ntabwo ari ikosa ryanjye ko narishe Paul numvishe ndetse nabaye nk'umuntu ukubiswe n'amashanyarazi. Do you think the people in Rwanda live together because they love one another, forgiven each other, or they live together because the laws that govern the country say so? Our policy is unity and reconciliation. They have to live side by side. But how do you unite a society? Can first reconciliation lead to true reconciliation?